Urakoze cyane misioneri Miguel Bermudez Marine. Ndabasuje mwese mwebwe abateraniye hano n'abandi badukurikiranye baturabera ku cyogajuru Amazonas cyangwa se n'abadukurikiraniye kuri internet aho muri mu bihugu bigiye bitandukanye. Naha ngaha mwebwe abatugendereye abadusuye yaba ba hano ndetse nkatashya by'umwihariko Revera Tirso Lamiro Hilon Pinson ndetse n'umugore we May nawe yagize isabukuru y'amavuko ya 50. Amashyi menshi cyane kubw'isabukuru yabo bujuje y'imyaka 50, tubashimira kandi cyampa Imana ikabaha umugisha cyane kandi ikomeze kubaha kunga ubumwe kuzageza kuguhindurwa. Mutujyanire intashyo nyinshi muri Guatemala ndetse na Revera Joseph Hernandez nawe ari kumwe natwe, nawe Imana imuhe umugisha cyane, ndetse n'abandi badusuye baturutse mu bihugu bigiye bitandukanye. Namwe mutujyanire intashyo nyinshi zaturutse hano muri Puerto Rico. Muri Marachi capitolo igice 4 verso cya kane umurongo wambere ugakomeza, icyo nicyo cyanditswe yifashishije hano muri buno butumwa tugiye kureba kandi tunabwumva, aribwo ubwira bwo kuza k'umwami nk'izuba ryo gukiranuka. Ubutumwa bwabwirijwe itariki 21 z'ukwa 11 muri 97 ubwirizwa muri São Paulo muri Brazil. Aragira ati Marachi igice cya kane umurongo wa mbere, dore hazaba umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro, abibone bose n'inkozi z'ibibi zose bazaba ibishingwe, maze habe umunsi uzaba twika bashire, niko Uwiteka Nyiringabo avuga, ntuzabasigira umuzi cyangwa ishami. Ariko mwebweho abubaha izina ryanjye, arangije ashushanyaho ngo piramide n'ibisekuru byayo, ashyira gafreshi kerekeza mu ibuye rikomeza imfuruka, izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo. Yandikaho ngo gucungurwa guhindurwa, maze muzasohoka mukinagire nk'inyana zo mu kiraro, kandi muzaribatira abanyabyaha hasi bazabiva umunsi ibirenge byanyu, ku munsi nzabikoraho ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga. Nimwibuka amategeko y'umugaragu wanjye Mose, ayo namutegeke i Horebu yara y'Abisirayeli bose, yara amategeko n'amateka. Nimwicare mwese nyamuneka. Turabwirwa ibiri mu butumwa bwitwa abapastori batahuye igihe kandi bakaba bari maso ku munsi wa nyuma. Ubutumwa bwabwirijwe itariki 15/11/2018 muri 2008 bwirizwa muri San Luis Potosi muri Mexique. Aratubwira ati muri Marachi igice cya kane umurongo wa kabiri haratubwira ko abubaha izina ryanjye izuba ryo gukiranuka rizabarasira kandi rifite agakiza mu mababa yaryo. Reka dusome mu gitabo cy'ibisekuru by'itorero, turebe ku rupapuro rwa 60. Ibisekuru by'itorero ni igitabo cyasubiwemo, aho ngaho aratubwira iyo ngiyo ni Yerusalemu nshya, yandika ngo umugeni, umwana w'intama azaba ari muri uwo murwa. Rero kubera kugaragara kwe ntago hazaba hagikenewe umucyo wundi, aho ngaho izuba ntago rizaharasira, nta nubwo rizarenga, kuko kubera yuko we ubwe niwe zuba kaba n'ukwezi. Arangije yandika ngo kuri uwo munsi, umunsi wa munani bihwanye n'Uwiteka, umunsi w'Uwiteka. Amahanga azinjira aho ngaho azagendera muri uwo mucyo we. None se weho
ntunejejwe nuko kuri uwo munsi azaba atumurikiye ari hejuru yacu. Yohana yabonye uwo munsi ubwo yaraje, uko niko byakagenze. Mwami ngwino ubangutse, yandika ngo izuba ku ruhande, yandika ngo izuba umunsi wa munani. Kubera ko dore umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro uraje, kandi abibone bose n'inkozi z'ibibi bazaba ivu. Kuri uwo munsi uzaza ubatwike, ubakongore, bashire, ni ko Uwiteka Nyiringabo avuga. Kandi ntuzabasigira umuzi cyangwa ishami, ariko mwebweho abubaha izina ryanjye izu rizabarasira, ayandika ngo riturutse iburasirazuba. Ibyahishuye 10 umurongo wa mbere kugeza kwa 11, izuba ryo gukiranuka rizabarasira, yandika ngo Eliya na Mose, kandi mu mababa yaryo rizanye agakiza. Ayo mababa ye yandika ngo nanone ngo Mose na Eliya muzasoka mukinagire nk'inyana zo mu kiraro, kandi muzasoka muri batire ababi munsi birenge byanyu, ari bo bazahinduka ivu munsi birenge byanyu. Kuri uwo munsi nzabikora, ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga. Aho nanone niho ari, yandika ngo izuba. Izuba ririmo rimurika rityaye cyane. Uko nukurasa k'umwana w'Imana amurikira hagati ibitereko birindwi by'amatabaza. Aho ngaho niho ari umucamanza, wa wundi wababajwe akadupfira agapfa mu cyimbo cyacu. Yaritanze ubwe amanukirwa n'uburakari bwo gukiranuka kw'Imana, yengesha ibirenge mu muvure w'umujinya w'Imana ishobora byose. Nk'uko kandi twamaze kubivuga, ku munyabyaha ijwi rye ryumvikana nk'urusaku cyangwa se inyanja ihorera n'uburakari bwinshi cyane buganisha ku rupfu. Ariko iryo jwi kuwera, ijwi rye ni ijwi rituje ryumvikana nk'irisuma neza, risuma nk'umugezi mu gihe umuntu aba atuje yumva iryo jwi aruhukira muri Kristo. Abarimo atumurikira ndetse n'imirasire ye yuzuye urukundo, yandika ngo urukundo rwa kimana. Arimo atubwira ati ntimutinye, kuko ari jye wa wundi wabayeho uriho kandi uzabaho, ni jye ushobora byose, nta wundi utari jyewe. Ni jye Alfa na Omega, ni jyewe iteka n'iteka ryose, yandika ngo niwe byose. Ashushanya n'inyenyeri ya Dawidi, niwe nyenyeri yaka yo mu ruturuturu, kandi niwe umwiza cyane kuruta ishuri igihumbi ubugingo bwanjye. Ibihumbi icumi yandika ngo ababwiriza butumwa, niwe mwiza cyane ishuri ibihumbi icumi kuruta ubugingo bwanjye. Uko ni ukuri. Kandi kuri uwo munsi, yandika ngo umunsi wa munani muri dispensation y'ubwami, kandi yiteguriye kugaragara nk'izuba ryo gukiranuka rizarasa rifite agakiza mu maba yaryo. Igihe nari mubonye mwikubita imbere nk'upfuye ku birenge bye, anshyiraho ukuboko kwe kw'iburyo, yandika ngo imbaraga, andambikaho ukuboko kwe kw'iburyo, arambwira ati witinya, nijye uwa mbere, yandika ngo Yesu ndi uwa mbere n'uw'imperuka, yandika ngo Mose na Eliya, kandi ndi Uhoraho. Icyakora nari narapfuye, ariko none dore mporaho iteka ryose. Amen. Kandi mfite imfunguzo z'urupfu n'izikuzimu, yandika ngo imfunguzo. Ahangaha mwene data wuriya makomeje atubwira ati amababa ye n'imyera ibiri ari byo bitereko bibiri bya zahabu, ngo ni ubukozi bwa Mose na Eliya. Kandi Kristo niwe zuba, Mesiya mu mababa ye azabazanye agakiza, ni ukuvuga ngo azabazanye gucungurwa kugira ngo acungure Israeli nk'igihugu. Azaba agaruye na ya miryango yazimiye, yongere agarure ubwami bwa Dawidi, abuhuze imiryango y'amajyaruguru ayihuze n'imiryango y'amajyepfo. Mu mababa ye azanye agakiza gucungurwa. Aha ngaha haravuga ngo nk'uko umuseke utambika azatuzaho nk'imvura, nk'imvura y'itumba n'iy'umuhindo isomya ubutaka. Mu magambo yumvikana sesuye mbere na mbere, bazumva kandi bizere imvura y'itumba, nk'imvura y'itumba kandi y'umuhindo.
nukuvuga ngo icyo nicyo kizanye ubukozi bwa Mose na Eliya nibo bazaba bafite gushirwa kw'Imana kuri mu butumwa bwiza bw'ubwami ndetse n'ubutumwa bwiza bw'ubuntu nuko rero abo bazaba barimo bagendagendera hagati mu bakristo n'abayahudi bityo nka kwa kundi abayahudi bazaniye ubutumwa bwiza abanyamahanga ari bwo butumwa bwiza bw'ubuntu ni nako abanyamahanga ubutumwa bazabusubiza mu bayahudi bazabusubizayo mu bayahudi Ibyo ngibyo byanditse mu gitabo cy'ibisekuru by'itorero ku rupapuro rwa 30 aho niho atubwira none se ubutumwa bwiza buzasubira mu bayahudi ryari ni gihe ibihe by'abanyamahanga bizabyarangiye ubutumwa bwiteguye gusubira mu bayahudi yaba nari nshoboye kubabwira ikintu kigiye kuba none kandi kuri uyu munsi wacu turiho yandika ngo umunsi w'abanyamahanga icyo kintu gikomeye kizaba kizagenda kinyuremo no mu byashyo 11 abo bahamya babiri abo bahanuzi babiri nibo Mose na Eliya nibo bazazana ubutumwa bundi cyaba bushire abayahudi turiteguye ibintu byose biri muri gahunda ni kimwe nka kwa kunda abayahudi bazaniye ubutumwa bwiza abanyamahanga ni nako abanyamahanga yandika ngo Mose na Eliya bazabusubiza nanone mu bayahudi maze zamurwa rihereko rizabe yandika ngo Mose na Eliya abyandika ku ruhande Mose na Eliya izamurwa Anga hakomeje atubwira ati abanyamahanga bazabikora binyujijwe mu bukozi bw'imyera y'ibiri ubukozi bwa Mose na Eliya ari bwo bukozi bufitanye isano no kubwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami bubwirizwa ishyanga ry'abaheburayo nuko rero hagati mu bakristo bazavayo berekeza mu bayahudi bafite ubutumwa bwiza bw'ubwami nyuma yaho bazabasobanurira uko byagenze mu bakristo nk'ubutumwa bwiza bw'ubuntu aho ngaho aratubwira ati azabazira nk'imvura yitumba n'iy'umuhindo isomya ubutaka nuko rero niba hazaza imvura runaka hariho ahantu runaka hagomba kugaragara igicu rero iyo hagaragaye igicu kigaragaye iburengerazuba burasirazuba ni mu gihugu cya Israel mu burasirazuba rero weho iyo werekeje amaso mu burasirazuba bw'isi uburi mureba mu gace ka Israel muri ako gace nk'iyo ngiyo ariko iyo abari aho ngaho berekeje amaso iburengerazuba baba barimo bareba ku mugabane wa Amerika mu ishyanga ry'Abanyamerika rero aho mu gice cy'amajyaruguru hamaze kurangirira igisekuru cya 7 Imana yamaze kwasoreza umurimo yakoranaga nabo none ubu ngubu igice gisigaye n'icy'Abanyamerika Latina rero ni hagaragara igicu ari cyo gicu kizaba gifite ayo mazi yitumba n'umuhindo mwibuke ko mu byanditswe hatubwira ko hariho abantu bibicu bidafite amazi ariko hakaba abandi bantu bitwa ibicu bifite amazi mu butumwa bwitwa Ese nukwe gukura kuri ku musozi aho ngaho aratubwira ndetse no mu butumwa bwitwa umunsi mukuru w'impanda ni bwa butumwa twasomye umugabane uri ku rupapuro rwa 39 muri ubwo butumwa aho ngaho naho atubwira ibyo ngibyo abivuga ariko yavuze yuko mu gihe cya nimugoroba hariho igicu kizatamuruka amadini azayoyoka shire ubu butumwa bwiza ubwabwo iri jambo ubwaryo rizaba ryamaze kwambara umubiri yandika ngo ibicu bihwanye n'amadini adafite amazi adafite ijambo nuvuga ngo amadini adafite ijambo yanditse ngo amadini adafite amazi ijambo amazi ashushanya ijambo
mu butumwa bwitwa ngo ese nukwe gukurura kuri kumusozi ku rupapuro rwa 2022 aho ngaho aratubwira ati 22 na 23 mwitegereze mu byanditswe umwana w'umuntu Yesu Kristo uko yarari niko ari no uyu munsi nakoza aho riteka ryose yagaragaye yumbuye madini yatambutse nuko agaragara mu gasongero k'igiti muri Yohana 14 na 15 avuga ngo iki igiti cyose kirimo n'igihe kitera imbuto kizatemwa kijugumwe mu muriro kandi gitwikwe ariko buri giti cyose buri shami ryose ryera imbuto rirakorerwa kugira ngo ryere imbuto nyinshi mu minsi y'imperuka hazabaho imvura y'ukuri y'itumba n'umuhindo izaba irimo igwira iritsinda ritoya ashushanya ngo piramide aho hejuru itsinda rizanye nawe yandika ngo Yesu Mose na Eliya aje ku cyana cy'indogobe giciye bugufi cyoroheje kidafite gushidikanya n'idini muri cyo batera hejuru bati hoziya nahahirwa uje mu izina ry'umwami none se nukwe gukurura ese ni cyo kibazo kibazwa uyu munsi nukuhe gukurura kuri kumusozi arangije yandika ngo itorero hanga mwene data buri amakomeje avuga ati ariko igihe tuzabona icyo gicu gifite amazi kigaragaye iburengerazuba muri bwa bukozi umwuka wera azaba arimo akoresha ku munsi wa nyuma ubwo bukozi aribwo bw'imyera ibiri igihe mwebwe muzabona icyo gicu kigaragaye iburengerazuba muzibuke hari imvura izaba igiye kugwa ishyanga ry'abaheburayo imvura ikomeye cyane izaba igiye kugwa ndetse twavuga ngo igihe hazagaragara cya gicu kizaba kigaragaye mu bukozi bw'iburengerazuba nanone akavuga yuko mu kuza kwe aje nk'izuba ryo gukiranuka kandi izuba rirasira iburasirazuba izuba rya rirasi iburasirazuba riba ryarihe iburengerazuba rero mu gihe cyane mugoroba riba rigeze iburengerazuba kugira ngo ryongere rigaruke mu burasirazuba ubutumwa bwitwa El Mensajero intumwa del atardecer intumwa yo mu gihe cyane mugoroba message w'igihe cyane mugoroba no dice la página aho ngara tubwira ibyanditse ku rupapuro rwa 12 de este mensaje dice muri buno butumwa abitubwira agira ati ahora rero ryazuba ubwaryo rirasa rikarasira mu burasirazuba ni naryo rirengera n'ubundi iburengerazuba yandika aho ngaho ngo izuba ryo mu burasirazuba ni naryo n'ubundi ry'iburengerazuba ni Kristo iburengerazuba muri Amerika ari mu mwuka wera vamos por un momento a darle fundamento mukanya gatoya reka tube nkabaha urufatiro buno butumwa kandi tuzi uko izuba n'imikorere y'izuba ariko yavuze yuko nuba ngo imikorere y'izuba ariko umwana yaturutse mu kurasa no kurabagirana kw'Imana kandi umucyo w'Imana w'iburasirazuba mu burasirazuba rero twagize imyaka 2000 ariyo umwami yagiye yitaho ariko yavuze yuko bizaba mu gihe kitari amanywa n'ikibe nijoro uwo ni umunsi umeze nk'uwo ibicu bibuditse ariko bizaba ubwo igihe cyane mugoroba hari umucyo uzamurika rero nubitahura urabona yuko ari umwuka wera wagiye amanukira mu bantu bo mu rasirazuba mbere na mbere twagize ibihe byo gutangira kw'amatorero hagarurwa ibintu bike bike byari byaragiye byibagirana mu bisekuru bitandukanye ndetse n'intambara zitandukanye ntoya ntoya twagiye tugira ariko ubu noneho ni igihe cyane mugoroba ndetse mu bukozi bw'iburengerazuba hazabaho umucyo noneho uyu munsi muri kino gihe iterambere ryagiye riza ndetse nk'umugezi uhurura ujyana ibihe bitandukanye ndetse ugatwara ibintu byose usanze mu nzira kugeza ugeze ku nkengero z'iburengerazuba ndetse wakubise ku nkengero z'iburengerazuba nk'icyakumiriye igihe nuko aho niho hantu hamaze kononekara cyane nzi uyu munsi wa none ku nkengero z'iburengerazuba uko wabitekereza ikintu cyose udashobora no gutekereza ibyaha kononekara ngaho gatanya zose Hollywood niho hantu hakingukiye irembo
rya kuzimu. Arangije yandika ngo iburengerazuba hazabonekayo umucyo, yandika ngo aho ngaho ni Amerika, ndetse yandika ngo Hollywood neza neza ni idirishya cyangwa se irembo ry'ijuru, umunwa w'ikuzimu. Hollywood umunwa wakuzimu. Anga akomeje avuga ati ariko igihe tubonye icyo gicu gifite amazi kigaragaye iburengerazuba, mu bukozi umwuka wera azaba arimo asoresha ku munsi wa nyuma, ubwo ni ubukozi bw'imyera ibiri. Igihe uzabona icyo gicu kigaragaye iburengerazuba, muzibuke yuko hari imvura izaba igiye kugwa. Nuko rero mwumvise ishusho ndetse n'ingero zitandukanye zifashishwa muri Bibiliya. Mwitegereze uburyo byose byoroshye. Nuko Imana imibare yayo na gahunda yayo ibihuza n'ibidukikije n'itorero ryayo, ikabihuza na gahunda yayo. Rero uko niko we uzabona usobanukirwe impamvu na Yesu ubwe yagendaga akoresha imigani. Abahanuzi nabo bagendaga bakoresha imigani kubera ko Bibiliya ya mbere ni zodiac igaragara hariya, inyenyeri zo ku ijuru. Murebe uko Imana yabwiye Aburahamu iti raramurebe mu ijuru, itegereze inyenyeri uzibare niba wabasha kuzibara. Ntabwo yashoboye kuba yazibara. Ni ku rubyaro rwawe ruzamera. Nuko rero igihe umuntu arimo areba inyenyeri, abarimo areba inyenyeri nko guhagararirwa ku rubyaro rwa Aburahamu. Mu yandi magambo, igihe ubonye inyenyeri yo mu ruturuturu, uba urimo ubona guhagararirwa kwa Mesiya. N'igihe ubonye izuba, nabwo uba urimo ubona igihagarariye Mesiya Imana. Kubera ko abubaha izina ryanjye bazarasirwa n'izuba ryo gukiranuka kandi rizanye agakiza mu mababa yaryo. Ni ukuvuga ngo Mesiya azagaragara, azamurika. Mesiya azagaragara arasiye Isirayeli. Mu butumwa bwitwa umucyo w'umunsi mushya w'ikinyagihumbi, ni ubutumwa bwabwirijwe itariki ya mbere z'ukwa gatatu muri 2021 muri Cartagena muri Colombia. Mwene Data William aratubwira ati nuko rero ku munsi wa nyuma dufite isezerano ry'uko Imana izatsa umucyo ku munsi wa nyuma, umucyo wo mu gisekuru kiwe rikomeza imfuruka. Ariyo mpamvu Kristo marayika w'isezerano we umwuka wera niwe wigaragaza, kubera ko niwe watsa ucana uwo mucyo. Rero agomba kuba afite umuntu ku isi ari we ugomba kuba marayika mesaje intumwa ye, kugira ngo abone gucana umucyo ku munsi wa nyuma wo mu itorero rye mu gisekuru kiwe rikomeza imfuruka. Rero uwo mucyo kandi uwo ni wo mucyo ku munsi wa nyuma, uwo ni wo mucyo w'umunsi mushya w'ikinyagihumbi, undi munsi mushya wa dispensation. Kandi uwo ni umunsi mushya nk'igisekuru, uwo ni umunsi mushya nk'igisekuru kiwe rikomeza imfuruka, umunsi mushya w'ikinyagihumbi, umunsi mushya w'ikinyagihumbi cya karindwi, ndetse umunsi mushya wa dispensation. Ni ukuvuga ngo umunsi mushya wa disipansasiyo y'ubwami. Mu butumwa bwitwa kwatsa umucyo, aho ngaho aratubwira Revera William Branham ku rupapuro rwa gatanu, aragira ati nuko rero mwitegereze nyuma y'agahe runaka gato kurenga kw'izuba kuzagenda kubaho maze haze umwijima. Ibyo nibiba we uwo mucyo uzitambika, uwo mwijima uzitambika umucyo, maze habeho gusunikana n'uwo mwijima. Icyo gihe mu mpinga y'umusozi aho ngaho hazagaragarira uko kurasa, kandi uwo mucyo azawumurikisha agaragaze ibyari byo. Ndetse uko kugaragara kose n'ubwoba bwose abantu bagiye bagira igihe izuba ryabaga rimuritse mu mbaraga zabo ribamurikira, ibyo byose uko gutinya kose kuzahunga. Izuba ni umwami w'indi mico yose imurika hano ku isi, muri indya mico yose isanzwe. Ntacyo bivuze ngo haremwa imico ingana iki yakozwe, nubwo hagaragara imico n'imirasire yose y'amashanyarazi, iyo izuba rirashe imico yose irazima. Rero icyo nicyo kintu ubwacyo gikorwa n'ijambo ry'Imana. Iyo ijambo ry'Imana rigaragaye rirashe, ibindi byose byaremwe, ngaho gukabya kw'amadini no kwitera hejuru n'ubufana bwabo bihera ko bigatatana bikiruka. Ibyo ngibyo byerekana gusa ibyari byo.
ahangaha akomeje agira ati rero iteka ryose umucyo urasa mu gitondo abubaha izina ryanjye izuba ryo gukiranuka rizabasa rifite agakiza mu maba yaryo rero aho ngaho twatahura yuko umucyo w'undi munsi mushya urimo uragaragara mu mpinga yo hejuru mu mubiri w'ibanga wa Kristo ni ukuvuga ngo mu gisekuru kibere ikomeze imfuruka kandi uwo mucyo urimo uratangira kurabagirana umurika umurikira ubugingo bwacu umwuka wacu ibitekerezo byacu ndetse n'imibereho yacu yose no gusobanukirwa kwacu kukamurikirwa kugira ngo dusobanukirwe bino bintu byose bigomba kubavaho bidatinze muri kino gihe cy'iherezo kugira ngo bityo ibyiringiro byacu ntibibe bigishingiye ku bantu kuri za politike n'ibihugu byose ahubwo kwizera kwacu kube gushingiye muri Yesu Kristo umucunguzi wacu mu butumwa bwitwa ijwi rimwe rukumbi ry'Imana ubutumwa bwabwirijwe itariki enye z'ukwa kabiri muri 2022 muri Cali Colombia aho ngaho aratubwira ati Kristo niwe izuba ryo gukiranuka nuko rero itorero ntago rikiri mu bihembwe by'ukwezi ahubwo nta nubwo ricyambaye ukwezi itorero ntago rigihagarariwe n'ukwezi ahubwo itorero ryambaye izuba aho ngaho niho ryakirira umucyo w'izuba kugira ngo ingano aribo bana b'abahungu n'abakobwa b'Imana babandi bari aho ngaho muri icyo gisekuru babashe kwezwa mu bumenyi bw'Imana bagera ubwo bahindurwa ndetse bajyane na Kristo mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama rero ibyo ngibyo bitangwa n'ijambo rirema ari ryo jwi rimwe rukumbi ry'Imana ari ryo riduha umucyo we ubushyuhe bumuturukaho kugira ngo tugere mu kwera mu bumenyi bw'Imana maze duhindurwe muri kino gihe cy'iherezo ndetse no mu butumwa bwitwa abasigwa de los últimos días bo mu minsi meruka nos dice aho ngaho aratubwira y en el mensaje también ndetse no mu butumwa del libro de citas buri mu gitabo cy'imirongo mu butumwa bwitwa kongera kugarurwa kw'igiti cy'umugeni vamos a leer aquí en el libro reka tubanze dusome anga mu gitabo cy'imirongo aho atubwira ibyanditse ku rupapuro rwa 69 umurongo wa 593 aho ngaho aratubwira ati hazaza umucyo kandi hari umucyo uzarasa none se uzaturuka he waba uzaturuka Yerusalemu se hoya nyamuneka imicyo ya nimugoroba ntago yagaragarira Yerusalemu imicyo ya nimugoroba none igaragarira he niburengerazuba dore bo bagize umunsi wabo baramwanga ari ku mucyo wa nimugoroba wo uzarasira iburengerazuba kugira ngo ukore iki kugira ngo umurike mu ijambo maze bigende bite kugira ngo habeho kwera kw'imbuto kugira ngo igiti cy'umugeni cyongere gikure kigaragaza bya bimenyetso n'ibitangaza na za mbuto bari bafite igihe ryatangiraga arangije yandika ngo izuba niryo rizeza imbuto iburengerazuba la luz en el oeste también umucyo wiburengerazuba nanone yabyanditse aho ngaho nanone ashushanya piramide n'ibisekuru n'agafresh kerekeza aho ngaho yandika ngo izuba iburengerazuba sigue diciendo angaha akomeje atubwira ati niyo mpamvu ari ingirakamaro cyane kuba duteze amatwi ijwi ry'Imana ijwi rimwe rukumbi ry'Imana rinyuze muri marayika w'Uwiteka ari we Yesu Kristo umwana w'Imana arimo agenda avugira muri buri gisekuru ariko akavugira muri mesaje wa buri gisekuru rero ku munsi wanyu isezerano dufite nuko azaba arimo atumenyesha bino bintu byose bikwiye kubaho vuba bidatinze kandi ibyo azabikora anyuze muri marayika mesaje we mu butumwa bwitwa ibiba ubw'impanda y'imperuka ivuga bwabwirijwe ku itariki enye z'ukwa cumi muri 2008 muri Cali Colombia aho ngaho aratubwira
Rero tugomba kuzirikana mu bitekerezo byacu ibyabereye ku musozi w'ihindurirwaho kandi byo ngibyo byari iyerekwa aribwo hagaragaye Mose na Eliya barimo bavugana nawe barimo bavugana na Yesu. Rero ibyo byahereye ko bihinduka ishusho n'urugero rugaragaza uko kuza k'umwami kuzamera ku munsi wa nyuma. Niyo mpamvu Reverend William Branham igihe yarimo ateguriza kuza k'umwami yagombaga guteguriza kuza k'umwami nk'uko byagaragaye ku musozi uhindurirwaho hagaragaye Yesu ari kumwe na Mose na Eliya. Yesu mu maso ye harabagirana nk'izuba kubera ko abubaha izina ryanjye izuba ryo gukiranuka rizabarasira kandi rifite gukiza mu mababa yaryo. Mu butumwa bwitwa ivuga butumwa byo mu gihe cyiherezo ku rupapuro rwa 15 aho ngaho aratubwira rero izuba rirasira mu burasirazuba yandika ngo Israel rikarengera iburengerazuba yandika ngo America. Ntago bihinduka nubundi ni rya zuba ntago riba ryahindutse. Rero mukuza kumwuka wera yari Yesu umwana w'Imana nubundi yaje hariya mu burasirazuba mu bantu bo mu burasirazuba wari umunsi ashyira utudomo dutatu nkuko byagenze iterambere ryagiye rikora urugendo rigendana n'izuba rituruka mu burasirazuba ryerekeza iburengerazuba none ubu tugeze ku nkengero z'uburengerazuba ariko nitugera kuri yo bundi bushya tuzisanga mu burasirazuba kugeza ubwo ibintu byose bizagaragaza kuza kwe. Turi mu gihe cyiherezo ibintu byose birimo birerekana ko byarangiye yandika ngo izuba ryo mu burasirazuba rihwanye no kuza k'umwami ari kumwe na Mose na Eliya arangije ashushanya n'inyenyeri ya Dawidi aho ngaho. Mu butumwa bwitwa ahantu hamwe Imana yiteganyirije kugira ngo haramirizwe turebye byanditse ku rupapuro rwa kabiri aho haratubwira rero jewe ndimo ndagenda nsaza naratekereje nti ese hazabaho ubundi bubyutse nzagira ikindi gihe ariko mwibuke gusa ko iburengerazuba yandika ngo America hazaturuka umuntu uzaza agendera ku ifarashera tuzongera tunyure muri iyi nzira nanone yandika ngo Eliya wa gatanu ari kumwe na Mose wa kabiri. Ibyo kandi ni ukuri kandi biri bugufi nk'uko rwose twamaze kwitegura kandi ryo ni isezerano. Arangije yandika ngo America Latina yandika ngo abasangwa butaka biburengerazuba yandika ngo Mose azaza arimo agendera ku ijambo ryera. Ahanga akomeje arimo atubwira mwene data William muri buno butumwa avuga ati amababa ye ni ubukozi bw'imyera ibiri umwe ari muri buri ruhande rwe nka kwa kundi byagaragaye muri yangando ku isanduku y'isezerano habaga abakerubi babiri bazabo buri wese ari muri buri ruhande hakaba no kugaragara ku Imana kwabaga hejuru y'intebe y'ihongerero ndetse babaga no muri rwa rusengero Salomo yubatse habaga abakerubi babiri b'ibiti by'iki by'imyerayo ibiti binini cyane imyera ibiri yari isizwe zahabu ibiti by'imyerayo biragaragaza ubumuntu kandi bikagaragaza nubwo bukozi naho zahabu ikagaragaza ishushanya ubumana buraho ngaho Imana irimo ikoresha ubwo bukozi. Mu butumwa bwitwa kuvuka kurasa kw'izuba ryo gukiranuka bwabwirijwe itariki 12 z'ukwa 7 muri 91 kurasa kw'izuba ryo gukiranuka bwabwirijwe anga muri Cayo Puerto Rico aratubwira ati nuko rero hagati mu banyamahanga hazabamo mu buryo bwo mu mwuka ubwira kabiri
bw'izuba kandi ari ryo zuba ryo gukiranuka. Nuko rero kuza kwa kabiri k'umwami Yesu Kristo aje nk'intare yo mu muryango wa Yuda, umwami w'abami, azaba aje mu gihe cy'iherezo nk'uko amasezerano y'Imana bivuga. Rero hazabaho kugerageza, hazabaho kwitambikwa n'ukwezi, ukwezi gushushanya itorero nka kwa kundi byagenze mu kuza kwa mbere kirya gihe handi byaberaga. Bagerageje kandi banibwiye yuko amatorero ya kirya gihe yashatse kumwitambika, hamwe na ya nama y'abatambyi n'ababandi bose bagerageje kwitambika no gukumira kuza kwa mbere kwa Kristo. Nuko bibwiraga yuko banesheje cyangwa se batsinze igihe bari bamubambye, ariko habaho gutsindwa gukomeye cyane se kibi yatsindiwe aho ngaho. Ariko mutega amatwi mwumve uburyo ibyo byose byongeye kugaruka kwisubiramo kandi bizisubiramo. Bazagerageza kwitambika, hazabaho kwitambikwa n'ukwezi, kubera ko mu itorero hazaba harimo imbuto z'uburyo bwombi, urukungu n'ingano. Kubera urukungu ruzagerageza, no kuvuga ngo urukungu nirwo ruzagerageza kuba rwakwitambika kuza kwa kabiri k'umwami aje nk'intare yo mu muryango wa Yuda. Mu butumwa runaka muri bwo yatubwiye ndetse mu butumwa bwitwa umwuka w'Imana n'umwuka wa Antikristo bwabwirijwe itariki 18 z'ukwa gatanu muri 2011 bwirizwa hano muri Cayo, Puerto Rico. Aravuga ati Yesu Kristo yarazi uwo ari we kuva mu gutangira. Igihe kimwe nuba ngo yarazi uzamugambanira uwo ari we. Igihe kimwe yaravuze ati si jyewe wabatoranyije muri 12 kandi umwe muri mwe akaba ari sekibi. Ntabwo yahereye ko mwerekana muri uwo mwanya, yaracecetse aramureka. Ntabwo yigeze amugaragaza ngo avuge ngo reka nkuremo uyu nguyu kugira ngo atazanteza ikibazo. Hagombaga kuzashyika igihembwe runaka, ni ukuvuga ngo hari igihembwe yabanye nawe, ariko nyuma igihe yamubwiye ngo ibyo ugomba gukora genda ubikore. Mwumva hagombaga kuza igihembwe ubwo yagombaga gupfa, bityo agasohoza ibintu runaka, aho bimwe muri byo yagombaga, bamwe muri bo bagombaga kumurwanya, umwe muri bo akamugurisha n'ibindi. Ibyo ngibyo byarimo bishushanywa muri kwa kundi bagurishije Yosefu, agurishijwe na bene se. Ni nako byagombaga kuba biturutse bikozwe n'abantu bo mu ishyanga rye mu gihugu cye. Rero Kristo yaramuretse kuko yari azi ko uwo nguwo yari afite umugabane agomba gusohoza. None se byari kugenda bite nk'iyo Petero cyangwa Yohana bamubwira ati none se kuza uwo ari we musohore? Ariko Yesu yashoboraga kubabaza ati none se wowe urifuza kuba wajya mu mwanya we, urifuza kuba ari wowe wahinduka usoza uruhare azasoza? Petero yashoboraga gusubiza ati oya ntabwo ari jyewe, rero ceceka mureke. Ntimwumva yari afite uruhare azasohoza hanyuma kugira ngo bityo hasozwe umurimo w'ubucunguzi ari wo wagombaga gukorwa. Ni ukuvuga ngo kugira ngo wasozwe umurimo nawo wa rekaramasiyo, nabwo hariho ibintu runaka bigomba kuba neza nko muri ubu buryo. Mu magambo yumvikana asesuye, we icyamunezezaga yanezezwaga n'amafaranga. Mureka akomeza asoza uruhare rwe, ntimwumva? Ariko Kristo akicecekera, nta na rimwe yigeze agira icyo amubwira kugira ngo hatazavuka ikibazo mu bigishwa be, kubera ko yari umuntu w'umunyeshyari cyane kandi yashoboraga no kubagirira nabi. Ndetse no mu gitabo cy'ubutumwa bwinshi bwakusanyirijwe hamwe bwasohotse mu kwa 11 hari umugabane twasomyemo witwa umwuka w'Imana n'umwuka wa Antikristo. Ibyo biri ku rupapuro rwa 201 muri icyo gitabo. Ni igitabo cyasohotse mu kwa 11 igice cya mbere cy'icyo gitabo. Aho ngaho aratubwira
n'ubutumwa bwabwirijwe ari tariki 8 z'ukwa gatanu muri 2011 n'ubundi nibwo n'ubutumwa aho ngaho aratubwira ati niyo mpamvu Reverend William Branham avuga ko mu gukurura kwa gatatu igiye gukura kwa gatatu kuzaba kurimo kugaragazwa gusohora ubwo imbaraga z'Imana zagaragaye zimwigaragarizamo mu buryo bw'igice icyo giye zizagaragara mu muzuro wazo kandi akavuga yuko ibyo bizatanga kwizera ko kuzamurwa guhabwa bizera Kristo bazahabwa kwizera kubahesha guhindurwa no kuzamurwa maje bajyane na Kristo mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama rero nk'ikimenyetso kibihe ubwo ibyo ngibyo bizasohoramo avuga yuko hazaza ugukandwa kukazaza kwibasiye abizera Kristo babandi bazanyurwa bakaryoherwa n'imigisha mbere na mbere bazabanza bazirwe no gukandwa kuko umwanzi w'Imana namba ntiyigeze yifuza ku mwana w'Imana arizo ntore zakwakira imigisha iteka ryose agerageza kuba yashaka inzira n'uburyo uvuga ngo se kibi nibikoresho bye bakaba ibisitaza byo kurogoya no gutoba gahunda y'Imana nuko rero igihe muzabona gukandwa kurimo gututumba kandi kukazatutumba kwerekeza kwibasira ririya yerekwa ryihema no kuvuga ntimwumva hazaza igitero kizagabwa kije kurwanya ihema rinini Grand Carpa Cathedral harwanywa uhagarariye ihema rinini Grand Carpa Cathedral n'ubukozi bwo mu ihema ndimo ndabibabwira kugira ngo mube mubizi muri maso kuko byose bisohora kimwe nk'uko byagenze mu kuza kwa mbere kwe mwongere mwibuke igihe ibyo bizaba birimo biba mwibuke muzibuke ko twegereje uko kwigaragaza kuzuye kw'Imana ko twegereje adoption y'abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana no kuvuga ngo ibyo byose bizaba birimo biba mbere yuko habaho adoption kandi nta gushidikanya dukwiye kuba twamaze kwitegura kubera yuko abo ni abantu bamenywe isi itararemwa baragenewe iyo ntego niyo mpamvu nk'uko yabivuze aho ngaho ati mubareke mumureke kuko abanyeshyari benshi bashobora kuba bakora ikintu runaka by'ukuri kidakwiye nka kwa kundi Petero igihe yakuyeho inkota aca ugutwi yaguciye wa musirikare Yesu yakoze iki yasubijeho kwa gutwi ntago hakoreshwa ingabo n'imbaraga ahubwo hakoreshwa umwuka w'Imana kandi niwo uzatuma haboneka ubutsinzi nuko rero twebwe tuzaba mu ruhande rw'iby'Imana yasezeranije turimo dukora kubw'ineza y'igikorwa Imana yasezeranije gusoza muri kino gihe cy'irezo ntago twe tuzajya mu ruhande rw'abazaba barimo barwanya kubera ko ibyo ngibyo byadushyira mu mwanya nk'abandi bose bahagurukiye kurwanya gahunda y'Imana mu bihe byose byabayeho noneho wewe wavuga uti iyo nza kuba mu gihe cya Mose mba narizeye Mose ariko mbere na mbere banza witegereze urebe ibyo urimo urakora none ibyo urimo urakora none ni nabyo n'ubundi wakabaye urimo urakora uriho mu gihe cya Mose wakabaye n'ubundi warabaye umwe muri babandi bizeye uba warunze umwe n'ubundi na Mose niba urimo ubirwanya icyo gihe nabwo wakabaye uhagarariwe na Kora Datani na Biramu mu butumwa bwitwa Abertensia imbuzi zibanziriza ibihano ndetse n'ubutumwa bwitwa kubera iki betere mu ntoya turebe ku rupapuro rwa 12 mu butumwa bwitwa kubera iki betere mu aratubwiye ati hasta la naturaleza kugeza no kubidukikije ibyo byose ndifuza kubivugaho kandi ibidukikije ni umuhamya wo mu bundi buryo ibyo nukuri twebwe ntago twagira buno buzima bw'umuzuko keretse bifite intego yaturutse ku Mana rero niba imbuto runaka ibibwe iyo mbuto ikagenda ikabora iherako ikazamura uburabyo bushya
ariko iyo mbuto itamaze kubora ntago igaragaza uturabo dusha kuko ntago ibisoje intego y'Imana ntago ushidikanya ntago ari ukubera yuko haba hagaragaye ubwo burabyo nimwumva ntago abavutse ubwa kabiri bose bazajya mwizamurwa ahubwo ntago ari uko basojwe iyo ntego y'Imana Nero murumva yuko Yuda yarafite izina rye ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo ariko kubera ibyo yakoze izina rye ryarasibwe kabone nubwo yari yaje yicuza ntago yihanye ni nako atazaboneka kwihana kuri babandi bazaba barimo barwanya iyerekwa ry'ihema iyo niyo mpamvu izuba rirasa nuko risoza intego y'Imana rero natwe tuzakomeza kurasa nidukurikira intego y'Imana tuzazuka ndizera ko mwene data William yasoje intego y'Imana mu buzima bwe nk'umubyeyi nyakuri kandi nkabona umugore we ari we muka Williams ndimo ndamureba yicaye aha ngaha yandikaho ngaho ngo Ese ninde udasoza intego y'Imana uwo ntazazukira ubugingo bw'iteka ryose no kuvuga ngo uwo muntu izina rye rizasibwa mu gitabo cy'ubugingo kandi ntago azagira ubugingo bw'iteka arangije yandikaho ngaho ngo izuba rya mu gitondo ryo kugira ngo rihamirize abantu burundi rungano ikindi gisekuru indi dispensation abandi bantu ikindi gihugu irindi shyanga ahangaha ndabona umugore we ukundwa ari we muka Williams nubwo ngo uyu mwene data witwa Williams yari yaragiye durahanga hicaye umugore we w'ukuri kandi uyu nawe numwe mu ntego z'Imana umubyeyi nawe numwe mu ntego z'Imana kandi yagaragariye mu mana nk'umwuka wera nki asohoza intego nyamukuru y'Imana ashushanya inyenyeri ya Dawidi aho ngaho ndetse mu butumwa bwitwa Luego el juicio kuburirwa mbere yuko atangwa ibihano iri naryo ni isomo yitwa ngo Imana ntago ijya iha umuntu ibihano itamuburiye byanditse ku rupapuro 23:23 dice aho ngaho aratubwira ati umuhanuzi avuga ibintu biba bizaza nyuma y'igihe kirekire akabona igikombe cy'umujinya w'Imana cyuzuye nuko cyamara kuzura mu mwuzuro ntimwumva agahera ko akavuga ati dore uko Uwiteka avuga Imana izarimbura uyu murwa keretse gusa nimwihana kubera iki rero kubera ko abari ikizu we areba kure cyane ntimwumva areba kure cyane akabona igikombe cyuzuye cyabogaboze aho niho umuhanuzi abasha kureba ntago abari mareba ibintu birimo bibera hangaha ahubwo areba kure cyane yarangiza akavuga ati dore biraje yego we abasha kugera kure cyane ku buryo yabona ibyo ngibyo akavuga ati dore isi zabiri mu mwijima ryicura burindi kandi icura burindi riremereye kandi abari kure cyane kuko izuba ririmo rimurika nanone ariko we ahera ko akabona ni n'umwijima ugiye kuza yarangiza akavuga ibyo abari mareba kandi n'ubu ngubu arahanga nta gushidikanya arahangaha ibyo ni ukuri azaba arahangaha umwijima w'icura burindi uzatwikira abantu mwibuke ko gukandwa kugiye kuzaza kuzazira itorero rero azi uko aje mu myaka y'ahazaza ariko nta gushidikanya ibyo ahera ko akabibona yandikaho ngo izuba ririmo rimurika nyuma yaho hakaza umwijima n'icura burindi Amos uwo muhanuzi wari usizwe w'Imana yabonye umwijima n'ibihano bije yabonye ndetse Isiriya haziwe amagare haziwe n'amagare ndetse n'ibimasa byari bije kwica abo bantu bose nagiye ku rupapuro rwa 24 yarabibonye
yabonye ibihano by'Imana bibamanukiye ibyo yabibonye imyaka 50 mbere yuko biba ariko ntimumwumvise uko bimeze kuko yari umuhanuzi yarazamuwe ari mu mwuka ahera ko abona ibyo bintu byakure ntimwumva yabonye igikombe cyuzuye mbere yuko ndetse cyuzura yarabibonye ni kimwe na Aburahamu Imana yabwiye Aburahamu iti urubyaro rwawe ruzaza muri iki gihugu bagume hano bahinduka bacaka ari imyaka 400 nuko nanjye nzabikurirayo mbakuze yuko boko kwimbaraga kuko gukiranirwa kw'abamori n'ubu kutari kuzura ntimwumva Imana yari ibizi imbere ye ko icyo gikombe hari giye kizuzura rero yari imivugana n'umuhanuzi wayo irabimubwira ati dore igikombe cy'abamori nukibona icyo gihe ntimwumva ariko gukiranirwa kwabo kwari kutaruzura Aburahamu we ntukagira icyo uvuga kuri ibyo akakanya ahubwo tegereza ariko bizaba rero igikombe cyabo igiye cyuzuye iyo myaka 400 nimaze kuzura nzahera ko mbasore ndetse bo bazahinduka nk'amahanzi bari imbere yawe kandi urubyaro rwawe nzarugara muri iki gihugu amen uwo niwe muhanuzi w'Imana rero igihe yavugaga iyerekwa yabonye yaba kuvuga uburakari ndetse no gukira indwara ibi byose byashoboraga gutinda ariko bikazasohora kuko yabivugaga mu izina ry'umwami mwumva ibyo avuze bishobora kuba umugisha kubw'ineza yanyu ariko nanone akaba yavuga ibintu runaka ntimubone nimuyereko mubibona wowe ukavuga uti bishoboka bitese kubera iki yarambwiye ati ni ku Uwiteka avuga ibyo nta gushidikanya bizaba kandi koko bizaba ariko niba bitarabaye uwo mugabo yaribeshye weho icyo uzacirwaho urubanza nuko utabyizeye ariko uko byagenda kose bizaba ntimwumva bizaba yandikaho ngo wowe uzacirwa urubanza kuko utizeye ibyo umuhanuzi avuga ikirenze kuri ibyo nubwo byatinda bibiri ravuga ati kandi ibyo byose bizavugwa mu gihe cyabyo kandi bizaba umuhanuzi we abari mareba ibintu byakure akabibona akavuga ibyo we ari mareba gusa ntago we ajya mu gutekereza ngo ibintu nabonye ni ibi ngibi wowe uraza kubibona ute we gusa areba uko bizagenda yamara kubivuga niba biri mu ijambo ry'umwami biba byarangije kuvuga nta buryo na bumwe mwisi bishobora kuba byahagarikwa murabyumvise kandi byo nukuri we iyo ni Imana ubwayo mutega amatwi neza turatahura yuko cyagihe igiye yavugaga kuyerekwa rye umwanuzi yarabikoze rimwe na rimwe twagiye ku papuro rwa 25 rimwe na rimwe hari igihe bavuga ibintu byiza hakavugwa gukira indwara ibyo ni byiza wewe ushobora gutekereza uti ibyo ngibyo ntago bishoboka ntago numva nari nakira nubwo wabivuze none si ibyo ngibyo bigenda bite ibyo ni byo bimanura ibihano by'Imana bikakumanukira ibyo niko bigenda nimwumva Yesu yasezeranije kugukiza niba ariko wabyizera ariko niba utabyizeye ntago bishobora kukubaho wowe ubugomba kubyakira ukabyemera wowe ubugomba kubyizera ntimwumva kandi wowe ubugomba kumenya aho ibyo bigiye guturuka bikaguha kwizera guturutse ku Mana cyangwa se binyuze mu muhanuzi wayo ntimwumva wowe ubugomba kubyizera yandikaho ngo niba umuhanuzi avuze akakuvugaho akwaturiraho umugisha ukawizera rero iyo utabyizeye ibihano by'Imana birakumanuke ariko twebwe icyo twifuza ni umugisha twebwe icyo twifuza ni adoption kandi tuzayakira iryo sezerano rizahinduka ukuri anga muri buno butumwa bwitwa kurasa kwizuba komeje atubwira ati ari kwizuba ryo gukiranuka nyuma yo kwabaho ubwo bwira kabiri izuba rizarasa rimurike rirabagirane hazabaho ingoma y'imyaka 1000 hano ku isi kandi Kristo azaba hari izuba ryo gukiranuka mu bwami bwe bw'ubwiza bw'ingoma y'imyaka 1000 natwe turi kumwe nawe tuzakira umucyo w'umwami Yesu Kristo mu gihe cy'ubwami bw'ingoma y'imyaka 1000 kandi tuzagira umucyo mu nzego zose z'imibereho y'ikiremwa muntu mu butumwa bwitwa Kristo yihishurira mu ijambo rye ubwe ku rupapuro rwa 41 ndetse n'igice cy'urupapuro rwa 42 aho ngaho
Rero tugiye gusoma bimwe muri bino byanditswe bira hangaha. Rero umuco wa nimugoroba igihe uzarasa aho ngaho twumve yuko aho ngaho gomba kuzaba ari wa muco nubundi yandika ngo Eliya wa gatanu. Uwo niwe muco uzarasa mu gitondo kuko nta zuba rya mu gitondo ribaho ngo habeho n'irindi zuba rya nimugoroba. Abari izuba rimwe nubundi abari rya zuba rimwe ari naryo rya nimugoroba yandika ngo Eliya, abari naryo zuba rya mu gitondo nubundi ni wa wundi wa mu gitondo akaba ari nawe wa nimugoroba. Nuko rero we ubwe yivuzeho arimo avuga ku munsi w'icyo gihe ko uzaba ari umunsi w'ibicu ubuditse. Ibicu bibuditse ntuzitwa amanywa cyangwa si joro hagati aho ngaho. Nimwumva uko niko kuremwa kumubiri kuva kubirenge uzamuka ejo nuvuga ngo aho ni mu bisekuru byose ashushanya aho ngaho ibere ikomeza imfuruka ndetse n'ibisekuru byaryo. Yandika ngo izuba rya nimugoroba rizaba ari naryo rya rindi rya mu gitondo ashushanya inyenyeri ya Dawidi aho ngaho. Igihe yari akiri hano mu isi yari umwana ya misusire ye yandika ngo umubiri wa kimuntu nubundi yarapfuye itorero rihagarara mu kimbo cye nk'abazira abapfa bazira kwizera kwabo. Hacaho ibihe by'umwijima nuko atangira kubaka urufatiro agenda agana inyuma. None se kugaragara kubona kugaragarira he hejuru ku mutwe? Nimwumva aho murebe mwiyerekwa Nebukadinezari yabonye habaho kumanuka kw'ibisekuru by'abanyamahanga kugeza ubwo amaraso yabo yamenetse habaho isezerano. Niwe mumenye yuko ariwe wamanutse aho ngaho habayeho kumanuka mu buryo bw'ibigereranyo hamanuka hagana hasi. Nuko hongera kubaho gutangira gushya itorero ryongera kugaruka rihereye mu birenge rizamuka. None ubu ngubu tugeze mu gihe cy'umutwe, igihe cy'umutwe ashushanya ibuye rikomeza imfuruka. None ubu ngubu mumenye yuko uyu mucyo ntago warebesha ikiganza, ahubwo ikiganza yego ni urugingo rwawe, ariko nta nubwo warebesha amatwi yego ushobora kuyumvisha, nta nubwo warebesha izuru ariko nta gushidikanya ryahumurirwa, wowe nta nubwo warebesha iminwa yawe kabone nubwo iminwa ivuga. Ntimwumva ibyo ni ibisekuru bya Pentecote. Ariko ubu noneho ikiri igihe cy'ijisho kubona amaso. None ubu ngubu nta bundi bushobozi bwabaho bwakora kuruta ubw'amaso. Icyo ni cyo kigiye gukurikira kandi ni ibitekerezo ari byo Kristo. Kristo ubwe niwe ubwe ugenzura umubiri wose. Nta kunyeganyega kose kwabaho yandika ngo ituze, nta kunyeganyega na guke kwabaho hanyuma yaho. Nimwumva ibindi byose byamaze kuvaho. Nimwumva nyeganyeza ikirenge cyawe, nyeganyeza imitsi yawe, nyeganyeza byose, nyeganyeza amatwi yawe, nyeganyeza amatwi yawe kugira ngo nyeganyeze n'izuru ryawe n'iminwa yawe n'ibindi. Ariko nyuma yaho, nyuma y'amaso nta kindi gihari. Yandika ngo ituze risa. Ibyahishe igice cya munani nta kindi gikurikira aho ngaho mu kunyeganyega. Niyo mpamvu humvikana ijwi rivuga ngo umuntu yumagana vuba kuko nta yindi myitozo yindi yakurikiraho yatoza umubiri nyuma y'umutwe. Nimwumva kandi nta kindi cyatuma amaraso agaragara atanyuze. Nimwumva amaraso arazamuka mu buryo busanzwe akanyura mu mitsi y'umutwe aho ngaho hakanyura amaraso naho. Nuko rero turatahura yuko icyo gice by'ukuri nta kindi kirenze aho ngaho hejuru y'aho amaso ari. Ashushanya piramide n'ibisekuru ashyiraho n'inyenyeri ya Dawidi yandika ngo nta maraso aba mu gisekuru cy'ibitekerezo. Rero turumva yuko hazabaho umucyo igihe hazaba ari igihe cya nimugoroba kugira ngo uwo mucyo n'iki kizaba gitumwe utangwa ni ukugira ngo utahure aho uhagaze kugira ngo ubone uko wagenda kandi ibyo ni ukuri
n'ukugira ngo wowe ubone aho ugeze hazabaho umucyo w'igihe cyane mugoroba rero twebwe ibyo ngibyo tubyiteho kandi tubigereranye na mara kigice cy'akane yasezeranije ko bundi bushyazabaho umucyo mu gihe cyane mugoroba ntimwumva dore nguyu dore nzabohereza umuhanuzi Eliya kandi azongera garura abana basubize kuri base na basa bagarure kubana ibyo ni ukuri kugira ngo ntazaza yandika ngo ndi kumwe hamwe na Mose na Eliya nkazarimbuza isi umuvumo yandika ngo ibyago ndetse yandika ngo mukaga gakomeye ndetse yandikaho ngo iminsi itangira kandi karangira nimugoroba izuba rirenze kandi mu madispensation yose dispensation buri dispensation yose irangira nimugoroba igatangira ari nimugoroba aribwo hatangira dispensation nshya Anga akomeje atubwira mu butumwa bwitwa ngo Imana ishyira mu bikorwa ijambo ryayo ry'uyu munsi bwabwirijwe itariki 11 z'ukwa 9 muri 2013 muri Buenos Aires muri Argentina aratubwira ati byarasezeranijwe ko Kristo mukuza kwe kwa kabiri nk'inyenyeri yakayo mu ruturuturu azaza kandi nk'izuba ryo gukiranuka no kuvuga ngo mbere na mbere hazabanza habeho kugaragara kwe nk'inyenyeri nyuma yaho agaragare nk'izuba mbere na mbere agaragare nk'intumwa message nyuma yaho agaragare nk'izuba nka Mesia rero ibyo bifite urugendo bizacamo n'igihe cyabugenewe kandi ibyo ngibyo nta makuru yabyo yatangwa menshi kugira ngo atabaho kwigana ubwo umwanzi yagerageza kohereza imyuka mibi igahanga ku bantu kugira ngo ibacengeremo bagerageze kwigana ahanga mwumvishe uburyo mbere na mbere habanza kugaragara kwe nk'inyenyeri nka message nyuma yaho akagaragara nk'izuba nka Mesia ariko ibyo ntago mbere byavugwaga mu buryo bweruye kubera ibingi bavuze hano ntibyavugwaga kugira ngo umwanzi no kuvuga ngo kugira ngo umwanzi atagerageza guhanga cyangwa se akohereza imyuka y'imibi ikagerageza kuba yakwinjira mu bantu ngo bigane kuko se kibiteka ryose n'umwiganyi niko yagiye abikora mu bisekuru byose niko bura namavuga niyo mpamvu havuzwe ngo ntukagire icyo uvuga ku byo wabonye muri kakumba gatoya ntukagire icyo ubivugaho na gato kandi yabujijwe guhishura cyangwa se kumenyekanisha ubwiru bw'ikimenyetso cya karindwi ntukagire icyo uvuga na rimwe kuri ibyo niko bimeze rwose uko ni nako bizagenda rwose nta na kimwe kizigera kivugwa ku byo kubizabirimo bibera hariya ibyo bizahishurirwa itorero ry'umwami Yesu Kristo ryo ku munsi wa nyuma guhinda kw'inkuba ijwi rya Kristo rizabishura ribahe bityo kwizera bityo ibyo bibaheshe kwizera kubaha guhindurwa no kujyana na Kristo mu biro by'ubukwe bw'umwana w'intama aho niho hari kwizera guhesha guhindurwa no kuzamurwa kandi ibyo bizabifitwe gusa n'itorero ry'umwami Yesu Kristo abo nibo bazahindurwa kandi bakajyana na Kristo mu biro by'ubukwe bw'umwana w'intama mu butumwa bwitwa Ese uyu Melkisedek kininde ku rupapuro rwa 27 aho ngaho aratubwira exactamente neza nk'ibitonyanga by'ikime niba mbisobanukiwe ntago nsobanukiwe birebana na shimi ariko aho habaho gukonja k'umwuka ukazamuka mu kirere ugakonja iyo bigeze nijoro hari umwijima bya bitonyanga bimanukira isi bikagwa ahantu runaka ariko mu gitondo bukeye izuba rikarasa rikabarira aho ngaho ku isi bya bitonyanga bigatitira ariko tegereza gusa izuba rirase itegereze mukurasa kwizuba
ibya bitonyanga biranezerwa kubera iki kuko izuba riba rigiye kubihamagara ngo bizamuke bundi bushya bisubiraho byakomotse muri ubwo buryo muri iyo mikorere ni nako bigenda mu bakristo yandika ngo muri dispensation y'ubwami yandika maraki gice cy'akano murongo wa kabiri ndetse yandika ibyahishuwe igice cya 10 murongo wa mbere kugeza kwa 11 nibyahishuwe igice cya 10 umurongo wa 22 nibyahishuwe 21 tuzi yuko igihe tugendeye mu kugaragara kw'Imana hari ikintu muri twebwe kiba kitubwira yuko hari aho turimo duturuka tujya handi kandi ko hari ahandi turimo dusubira muri izo mbaraga ziba zidusunika tuzigenderamo yandika ngo izuba rya mu gitondo niryo ritwara bya bitonyanga by'ikime bigasubizwa aho biba byaturutse yandika maraki gice cy'akano murongo wa mbere twebwe la gotita de rocío ibitonyanga by'ikime nibyo bimurika bititira bitakamba kuko biba bikeneye gusubira handi hejuru kandi iryo zuba niryo kandi ko iryo zuba ari ryo riri busubiza ibyo bitonyanga nanone hejuru aho byakomotse rero umuntu runaka nk'urugingo rw'Imana umuntu wabyawe n'Imana abazi ko haleluya igihe aje guhura n'umwana w'Imana abazi ko agiye kongera gusubizwa hejuru akavano umunsi umuntu uvuga ngo mwizamurwa kubera yuko niba narazuwe mu butaka nako nzazura n'abandi bose nkabigarurira yandika ngo umwana w'Imana azadusubizayo angakomeje agira ati por lo tanto nuko rero Imana izashyira mu bikorwa ijambo ryose ryasezeranijwe ririmo rihinduka kuri risohozwa kandi risorezwa imbere mu itorero rye kandi byo ngibyo tuzabibona byeruye mu gusohozwa ko gukura kwa gatatu mu gusohozwa cyangwa se mu gushyirwa mu bikorwa kwiyerekwa ryihema kandi iryo ni isezerano rero rigomba guhinduka kuri mu butumwa bwitwa ngo nukuwe gukurura kuri ku musozi yabitubwira nanone ku rupapuro rwa 20 citando arimo avuga maraki gice cy'akana avuga ati ariko mwebwe habubaha izina ryanjye izuba ryo gukiranuka rizabarasira kandi rizabarasira rifite ibiterane byo gukiza indwara kandi muwaba yaryo rizanye ubuzima agakiza kandi muzasimbagurika mukinagire nk'inyana zo mu kiraro ntimwumva yandikaho ngaho ngo ibiterane byo gukiza indwara mu buryo bwa kimana ibyo byose dore nibyo bizaba birimo biba kandi mu buryo bwuzuye vuba bidatinze mukuzura mu buryo bwuzuye bwiyerekwa ryihema nuko rero icyo twebwe dusabwa ni kuba turimo twitegurira kugira ngo muri uko kuza k'umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be maze duhere ko dusubizwe binyuze muri uwo mucyo inkingi y'umuriro duhere ko dusubizwe aho twaturutse aho twakomotse ariho mu ijuru ariho muri dimansiyo ya karindwi ariho hari ibirori byamaze gutegurirwa twebwe ubwira ubwo kuza k'umwami aje nk'izuba ryo gukiranuka reka twese duhaguruke nuko dukomezanye n'iri somo ari ryo rikubiyemo byinshi dushobora kuba twasoma ariko reka tugarukire hano kukumva ubwira ubwo kuza k'umwami aje nk'izuba ryo gukiranuka rero twebwe ikitureba icyo dutegereje n'imigisha gusa
ubwiru bwo kuza k'umwami nk'izuba ryo gukiranuka. Reka bityo duhere ko dukomezanye muri kano kanya hamwe natwe. Mwene data twubaha, mwene data akaba n'inshuti yacu Dr. William Soto Santiago.